Basabye imbabazi, mumbabarire. Niba n'umuntu ushaka kungira n'inama ngo anganirize. Oya Jack. Sorry, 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 sorry. Ntabwo ari ngombwa kwitura. Ah, ntiwirira, wirira. Bibaho. Bibaho, bibaho, ariko pole sana, pole sana. Jack, bibaho. Wewe wahinduye profile, ntabwo ukiri uriya mu Jack, kuko urumva ntabwo ari urwango umuntu yanga ubundi baravuga ngo Imana yanga icyaha ariko ikunda umunyabyaha. Nibyo, nibyo. So ni ukuvuga ngo icyo icyari kikurimo, icyagaragaraga icyo gihe, nicyo abantu bangaga, ntabwo bangaga wowe. Niba bari baranandoze simbizi, ni ukuri kw'Imana, kuko ngewe nanarotaga n'inzozi mbi, nkarota nabi, nkabyuka nkumva najya no ku muhanda nambaye ubusa. Sinzi niba bari barandoze, ntabwo mbizi, ariko ifoto zanjye ndabasabye, umuntu uzifite azisibe, azisibe, kuko niyemeje guhinduka. Azafata izindi nambaye aba arizo apostinga n'umuntu rwose byaba.